Ujye utekereza guhagarika umupira ryari? Umupira. I know. Ikibazo ni ikibazo cyiza. Bekufata sana. Umupira ngenda ukunda. Once nubwo nawukoze wenda nk'akazi. Ariko nkuko nabikubwiye bitewe n'ibintu byinshi ngenda nkubonamo amagambo iki ibintu nk'ibyo ari gihe numva na mu gitondo na uhagarika. Oya. Seriously. Ariko ntabwo nzaho uhagarika kubera abantu. Ni icyo kintu abantu bazakibagirwa. Sure. So ngiye nagize dreams zanjye kuri football. Fite ni gihe rero izo dreams zanjye ngomba kuzihagarikira none nkajya muzindi nteganya noneho. Ariko sometimes abantu badukenege bro. Urumva niba nyinda umwe no munyarwanda ujya hanze mu gihugu cy'abandi urumva abantu bakama support abantu bakama respect urumva nahavuka batanzi barambonye gutyo gusa urumva ariko naza hano man hari ibintu mbona nanjye nkasara umuntu akakwereka ko nta n'icyo uvuze ntacyo kimaze maze imyaka 10 ningahe ngine umupira ndi kapiteni y'igihugu urumva bo birambabaza ku giti cyanjye ariko icyo nishimira nuko abayobozi banje abatoza banje bakima icyo cyubahiro ariko ntago byari bikwishye kuko ari kintu nyo mvuga abantu bacyumve neza uyu munsi niba ngiyewe hari abana bifuza kumera nkanje ariko kawirirwa kuri radio umvuga nabi uvuga n'ibintu nimwe na rimwe bitari byo utanazi bitanabaye utanazi ushobora no kwicara nka kubaza ngo kino kintu wavuze urakize fact iri he ukayibura so icyo gihe ngiyewe ushaka kutambabaza cyane muri kariya yanjye ariko hari abandi bana uri kwica ubwonko bwabo kuko iyo babyumvise mumva ko bidashoboka bya bireka tubivemo niba Haruna yarakinye imyaka 10 akaba yarameze gutya akaba yarakinye imyaka 10 ningahe mu mavubi ari kapiteni bakaba batamwubaha eske giye bazanyubaha eske ubundi umupira naba nkukora mihi uranyumva neza so akaba ariyo mpamvu ntago nye nkunda kwinjira muri detail cyane ariko nimwe na rimwe tuje tuvuga ariko tunazige kuko turacyafite n'abandi batureberaho dufite n'abandi bifuza kumera nkatwe ubumva bashaka no kuturenga ariko ntabwo bazakora ibyo bintu batabonye support kuri twebwe cyangwa se ya support abantu baduha twebwe ngo bumve ko hari icyo nabo bashobora gukora bijya bituma ucika intege utekereza nuko utakina hano mu Rwanda sometimes bijya bituma ncika intege cyane kuko niba ashobora kucara n'umwana wanjye urumva akambaza ikintu nk'icyo ngicyo urumva na uri umubyeyi urumva niba umwana ashobora kugira uti se umuntu runaka mufitanye ikihe kibazo bamutwaye iki byagenze gute urumva so sometimes ari giye cyaruka uvuga uti okay n'ubundi life ni struggle ushaka kuva muri football ugasuragoringa nahandi ariko uruhe ariko urumva umuntu ari giye bakuvanye mu kintu cyawe n'ubundi ubamo urumva so rimwe na rimwe bicane nege ariko bo part of life ya ubona biterwa n'iki bro ufite experience hari ibyo bavuze ati hari ibyo kuvuga ukabyakira ukabana nabyo ari kumwana mushyaka ari giye babimuvugaho bigacika nine gye shaho narakubivamo bo ntago navuga ngo sinzi na niba nabyita urwanga urwango niba nabyita kudakunda umuntu urumva buriya imana yaduhisha ibintu byinshi cyane mu buzima kureba umuntu ukamenya ibyo agutekerezaho ari nubwo umuntu akwanga nta n'ikintu umutwaye nta n'icyo mupfa nta n'ahantu umuhurira kuko ngewe nkanjye nk'abantu wenda bansebya nge n'ahantu nahurira nabo kuko saba footballer nabo ba footballer tubana rimwe rimwe niduhura kuko ngewe afite football nkora gahunda zanjye urumva so nuko uvuga ngo ngiyewe ntacyo bimbwiye bamvuga batamvuga n'ubundi nge ntabwo ndi gukina umupira ngo nigaragaze izina ryanjye narikoze narigaragaje urumva alhamdulillah imana yampaye urubyaro urumva ibindi byose abantu baba bavuga nge numva ahubwo bakinege babandi bari inyuma yanjye kuko nibo bafite urugendo kuko nibo bafite urugendo nibo bagitangira okay umeze neza you good umeze neza okay noneho urahindukira jya hagati yacu and then wereke uragaruka gutya Johnny no problem urangiza ufungure iyo tablo nurangiza uyihereze Johnny nico kintu nabonye nakora ubundi nkaguhuza na Johnny ubundi bisigaye our knows Thank you, bro. Yeah. Okay. Do you like it? This is so pretty. Nice. So after umugabo kutabona wenda bayishyira hano gatoya n'abantu bakayibona ushaka no kwifataho gatoya mugiye wenda nikoza. Kubera iki wahisemo gukora Johnny? Kubera iki wahisemo gukora iyi portrait ukayikorera Johnny? Nabonye abaminsi benshi ako nkajya numva ibiganiro akora uburyo avugamo so ndavuga ati uyu musista ngo magura nawe okay
ntago nabashe kujya mbona amahirwe yo kujya muri MUTESI kubonane nabo ariko naratekereje ngomba kumushanya kindi nza kubona iyi tablo ino foto nyitaho umwanya kabisa ndayireba ndayitegereza nkajya ndara amajoro nyireba mbona nyine harimo ibisobanuro byinshi ndavuga umuntu wambaye iriya kanzu wasetse kuriya wishimye kuriya wambaye iriya ngofero and then ufite buriya kwambara rinete hari n'akantu gato ufite ku maso katameze fresh ndavuga ati ewana ni ibisobanuro bitatu mbona n'uburyo yishimye ndavuga ngomba kumushushanya tukazanahura aka kanya niwo munsi ubwo n'Imana yabipanze kugira ngo nawe aka kanya mbe ndanga wow urakoze cyane bigusigira iki biguha iyihe message honi say be strong I know you're emotional cyane but it's fine koneye ntabwo wenda ndi umuntu wishima amaranga mutima yanjye kubyo nabisobanura biragoye nonaha ariko ndanezerewe kandi ndamushimira cyane buriya ni byandi twahoze tuvuga bi my deni ryo gukomeza kubaho ubuzima bufite intego nkuko twavuze living a purpose driven life does not only benefit wowe nk'umuntu benefit society and benefits the country as well so kuba yarica kanekereza mu bandi benshi cyane nicyo gisobanuro cyanjye bi my homework yo gukomeza kubaho ubuzima bufite intego kuburyo umuntu bisiga footprint mu buzima bw'abantu kandi ndamushimira cyane it means a lot kuruta uko nabisobanura mu magambo turi abakobwa benshi turi abantu benshi umuntu kugutekereza suko ndi special mu buryo umwe cyangwa ubundi so ndanezerewe kuruta uko bigaragara ku maso no kuruta uko nabivuga mu magambo urakoze cyane kandi ndakwifuriza ibyiza byose wifuza kugeraho mu buzima bwawe imana ikomeze ibane nawe be blessed beyond measure Nina yara, murakoze cyane.